Ibi byiza kuri mwe mwese mwahisemo kubana natwe muri gonda za makuru n'ibiganiro ndabasuje kandi bahaye ikaze amori imana mu byo mukora byose migisha y'Imana ibane namwe twongeye kugaruka muri studio ni ku itariki ya 8 ukwakira mu mwaka w'2024 yumva kuri mikoro amazina yanjye ni Komsa official nk'ibisanzwe ariko kandi ngufitiye amakuru menshi ndagusuje rero wowe udukurikiranye were mu gihugu imbere ndagusuje wowe uherere muri Republika Demokratike ya Congo ndagusuje wowe uherere mu Burundi abavandimwe b'abarundi mudasiba kutwereka cyangwa se mudahwema kutugaragariza ko umutwishimira mwese turabasuje kandi tubaye ikaze mwe dukurikirana muri muri Uganda nabandi mwese muri muri akarere ka Afrika y'ibiyaga bigari ndabasuhuje reka kandi mfate uyu mwanya tuse abaherereye hanze ya Afrika mwe mudukurikira muri muri by'Iburayi Amerika by'umwe ariko ndabasuje ndetse nabare ku mugabane wa Aziya ndabasuje cyane kuri munsi rero numunsi waje kurangwa nibi bigiye bitandukanye numunsi waje kuba rwose uvugwamo amakuru menshi cyane numunsi kandi ushojwe n'andi makuru atari makeya amakuru yakomeje kugenda yisukiranya ari menshi ibivugwa byakomeje kugenda bijya hanze ari byinshi ariko natwe dufata umwanya nk'uyu nguyu kugira ngo tugukusanyirize byinshi turebe ibiba biri kuvugwa ahangaha mu karere ka Afrika y'ibiyaga bigari ariko by'umwe ariko twibanda ku kibazo gihangayikishije abatari bakeya ni ikibazo cy'umutekano ni kibazo kirimo ibintu bya politique wo kunda politique wo kunda ibijyanye n'amakuru y'umutekano amakuru y'intambara ntago ubugomba gucikwa ubugomba kubana natwe gatanu kuri gatanu kugira ngo usobanukirwe kandi wumve neza byinshi bitandukanye bikubinje kugenda byibandwaho turerekeza muri neho za 2023 cyangwa se ku mirongo imbere ku rugamba ariko ku ruhande rwa M23 ntago dusiba kandi kureba ibiri kuvugwa muri kivu ya majyepfo aho abenshi bakunze kwita mu minembwe ahanga turaza kureba amakuru ari kuhavugwa ndabizi bamushishikaje kumva n'ibiri kuhavugwa byose turaza kwerekeza kandi muri teritwari ya Beni turaza kwerekeza muri Rubero turaza kwerekeza Masisi Rucuru yewe turareba n'amakuru ari kuvugwa mu mujyi wa Goma maginga ya ngaya amakuru yo ni menshi ari ku mujyi wa Goma nkubikiye amakuru yihutirwa cyane na amakuru yo amaze kutugeraho muri amasaha ya nimugoroba aho byinshi byaje guhinduka mu mujyi wa Goma byinshi byaje kuba bifata indi sura no kuvuga mu masaha ya kumanwa ndetse no masaha ishyiraga mu mugoroba wa joro ibintu nago byari byifashe neza ariko hari ibyaje guhinduka ugira ngo ugomba kuba wasobanukirwa cyangwa se byaba byiza udukurikiranye hari abarashwe ibi byabere muri teritwari ya Nyiragongo abagera kuri babiri bamaze kwicwa Republika Demokratike ya Congo ni igice kigomeje kugenda kigaragaramo ubwicanyi bukomeye cyane ese ibyavuzwa muri teritwari ya Nyiragongo ni biki turakomoza kandi kubijyanye n'umutwe wa ADF aho amakuru akomeje kugenda yisukiranya ari menshi avuga kubijyanye n'ikibazo cy'uyu mutwe ukomeje nawo kwica abantu ukomeje kwisasira imbaga ibi byose turabiva imuzi n'imuzingo turebe uburyo ibintu byifashe niba rubgambere rero udukurikiranye biba byiza cyane cyangwa se biryoha ukanze subscribe cyangwa se sabone muri rurimi rw'igifaransa hanyuma yewe byaba byiza byakarushuga kanda like ariko di ushaka no kuba washaringa izi inkuru ugashyira muri groupe zitandukanye ndetse n'andi hose ashoboka wageza iyi inkuru bityo bizagufasha cyangwa se bizafasha nabandi gusobanukirwa amakuru abinshi babategereje cyangwa se muba mutegereje icyo wifuza ko cyahinduka icyo wifuza ko twakuganira ndetse n'ubutumwa wawe wifuza kugeza kuri bagenzi wawe nicyo giye kandi nako kanya kugira ngo we wabucisha muri comment hanyuma natwe tubusangize abandi hari n'amahirwe kandi y'ukushora ko wakwinjira muri groupe yacu ya WhatsApp uciye munsi ya video ukora muri description uhabona link ya nyayo kandi iyo link ukayikandaho ikakwerekeza muri groupe yacu ya WhatsApp ubundi tukatwika agashya koko reka rero unyemerere duhere ku nkuru ni inkuru itari nziza ariko muranyihangana cyangwa se muranyemerera duhere kuri inkuru namakuru yamaze kuba yamenyekana namakuru yamaze kuba yajya hanze aho ku isaha ya saa mbiri abaturage babiri b'abasivile bishwe ibi bikaba byakozwe n'amabandi amabandi yari yitwaje intwaro cyangwa se yari yitwaje ibikoresho bya gisirikare ni inkuru rero yaje kumenyekana kuri tariki ya 8 ukwakira ariko ibi bikaba byarabaye ku munsi w'ejo ku wa mbere tariki 7 ukwakira ku isaha ya saa mbiri z'umugoroba nibwo ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ngo byabaye biza kumenyekana maginga ya ngaya amakuru yemeza cyangwa se amakuru afa muri ibyo bice aravuga ko ibi byabaye ahitwa mu mudugudu wa ngagi ya mbere ngangi ya mbere hafi cyane nahitwa buhene muri grupu maya munigi muri teritwari ya Nyiragongo
aha niho habiri ibikorwa by'ubwicanyi bwibasiye abaturage. Tugende ku makuru yatanzwe n'ubuyobozi cyangwa se n'abagarese sa societe civile, aravuga ko amabandi yitwaje intwaro ariyo yaje yinjira mu nzu arasa abasivile babiri. Abasivile babiri rero ngo umwe muri bo akaba ari umugabo akaba arahise apfa, ndetse undi nabaza kwitaba Imana nyuma. Abasi urupfu rwaba imfuza abasivile rero zikaba zabaje abatari bakeya. Nimuge kandi undi warashwe nawe ari umusore ukiri mutoya rwose warashwe ahita yitaba Imana. Nyamara ngo ubwicanyi buje bukurikira ibindi byabaye mu masaha yo ku cyumweru nijoro aha n'ubundi muri mudugudu wa Ngangi ya mbere, aho bivugwa ko hari undi nawe witabye Imana ariko byakekwaga ko yitwa Do Bosco. Amakuru aje gutangwa n'abatuye muri bice arasaba ingabo za leta ndetse n'ubutegetsi muri rusange guhagurikira gufata ingamba zikakaye zo guhashya no kurwanya ibi bikorwa by'ubugizi bwana bikomeje kugenda biteza ibibazo bitari bikeya. Uwitwa Jackson Katambara ni perezida wa societe civile by'umwihariko kubijyanye n'urubyiruko aho muri grupu ya Munigi. Hari amakuru yabashe kuba yatanga cyangwa se hari ibyo yashyize hanze kubijyanye n'iyi dosiye. Yavuze ati twihanganishije umuryango w'abagize ibyago ariko aya mahano yabere muri teritwari ya Nyiragongo kuri wa mbere mu ijoro ryaho ntago mu byukuri ari meza kuko yahungabanyije umutekano. Yemeje neza ko ibi byabe ku isaha saa mbiri z'ijoro n'iminota mikeya yaritambutse, ndetse avuga ko habayeho guturika kw'amasasu mu nzu iri ahitwa Buhene kuri antene, ndetse ngo abaje kurasa bakaba barashe abantu babiri nkuko bivugwa, ndetse ngo abarashe bakaba bagishakishwa. Mu barashwe rero hakaba arimo umwe uzwi ku izina rya Shaba, ndetse bivuga ko ari mu kigero cy'imyaka 20 y'amavuko. Akaba aba bombi baje kuba baraswa bahise bitaba Imana nkuko amakuru tuyahabwa n'uwitwa Jackson Katambara. Reka rero nkomeze n'aya makuru n'ubundi nkubwira ko uwitwa Shaba yaje kuba rwose bivuga ko asize abana babiri asize impfubye ebyiri uyu witwa Shaba, ndetse bikaba byemezwa ko imirambo yabagizweho ingaruka n'ibitero by'abagizi ba nabi icumbikiwe muri morgue cyangwa se mu buruhukiro buherereye mu mujyi ahitwa Sendeka. Niho ibitaro nibyo bitaro byakiye imibiri y'ababagize bagize ibyago baka ababishwe nabitwaje intwaro. Umwe muri bo rero akaba rwose mu byukuri yateye agahinda batari bacya kuko yasize utwana tubiri yasize impfubye. Ibi rero bikaba byavuzwe ko mu gihe bidahagurukiwe abaturage baza gufata ingamba zikomeye kubijyanye no guhangana n'umutekano ukomeje kuzamba muri bice ngo ubuyobozi ndetse n'inzego za leta bagomba kuzirengera ingamba zizafatwa n'abaturage. Kandi biravuga ko mu makuru akomeje kugenda atangwa hari ibimenyetso bigaragaza ko imbunda zakoreshejwe yani imbunda bivuga ko zaba zarahawe abawazarendo cyangwa se zarakuwe mu birindiro bya leta nkuko amasasu yagaragaye ahabereye icyaha bivuga. Mujye kandi ibi byanditswe cyangwa se bishyizwe hanze mu gibazo by'umutekano bikomeje kugenda byugariza iki gihugu. Mu mujyi wa Goma urubyiruko rw'abasore ahitwa Zamajengo muri akisi ya Munigi bakomeje kugaragara mu bikorwa by'ubugize bwa nabi by'umwera kanga muri teritwari ya Nyiragongo. Duhinduye page kandi tukareba no ku yandi makuru akomeje kugenda avugwa cyangwa se akomeje kugenda agarukaho. Ni amakuru yamenyekanye ubu twamaze gufata drone yihuta cyane tugeze ahitwa Bwitoni muri teritwari ya Rucuru. Niho maze kugera mu ngubu nkiva ahangaha muri teritwari ya Nyiragongo maze kukubwira inkuru itari nziza yabire muri Ngangi ya mbere. Namaze kugera ahitwa Bwito ni muri teritwari ya Rucuru ariko naho nago hari inkuru nziza kuko biravuga ko hari uwitwa Paul Sebatware. Uruhande rwa guverinoma ruvuga ko ngo uyu mugabo yaba yashimuswe n'inyeshyamba za M23 zishyikiwe n'igisirikare cy'u Rwanda. Tugendeye kubiri kuvugwa aka kanya bitaratozwa by'umwihariko reka nkubwire ko amakuru amaze kujya hanze agashyirwa hanze n'uruhande ruvugira guverinoma y'Ikinshasa avuga ko uwitwa Paul Sebatware akaba ari perezida wa societe civile muri grupu ya Bwito yaje kuba ashimutwa kwa gatanu tariki 20 z'ukwezi yaje gushimutwa ku itariki 20 z'ukwezi kwa 9 n'inzeri nyine byari kwa gatanu ku isaha ya saa 10 ashimutirwa iwe mu rugo ngo bikozwe
na M23. Amakuru rero aturuka ku ruhande rw'abavugira ku ruhande rwa guverinoma aravuga ko ngo uyu mugabo yaje kuba ashimutwa ashimutirwa mu dugudu wahitwa Kishishe aha neza neza ni muri Bambo mu gace ka Bwito muri territoire ya Rucuru. Amakuru yakomeje kugenda akorwa cyangwa se ajya ahagaragara aravuga ko ibi bikorwa nk'ibi ngibi ngo biri kuvugwa aha ngaha ngo binakeka ko byaba byarakozwe n'aba wazarendo bashobora kuba nabo baragize uruhare muri ibikorwa cyane cyane wazarendo yitwa CMS ngo ishobora kuba yaragize uruhare mwibura cyangwa se mwishimutwa ry'uyu nguyu ngo bitabaye ibyo FARDC ndetse na wazarendo baba barafatanyije mu gushimuta uyu mugabo. Ibi rero nibikomeje kugenda bivugwa cyangwa se bikomeje kugenda bigarukwaho hirya no mu bitangazamakuru ndetse n'amakuru dukura imbere ku mirongo y'imbere tuba duhabwa n'ababahaherereye muri ibyo bice indani. Amakuru akomeje kugenda yisukiranya ari menshi ari nako nange mba naje no kugira ngo ngutangarize byinshi bikomeye cyane bikomeje kugenda bitangazwa. Umugabo bita General Chico Chitambwe ni umugabo ukomeje kugarizwa n'ibazo bikomeye cyane muri Republika ya Demokarasi ya Kongo bitutse kugutsindwa kwe n'inyeshyamba za 2023. Kuri ubu uyu mugabo uhagarariye urugamba ku mirongo y'imbere ku rugamba rwose niwe uvuga ari kijyana ha muri imirwano Major General Chico Chitambwe yaje kuba ahura n'umwami bita Abuduru Paruku Kalimire wa gatatu. Uyu akaba ahagarariye ubwami buri hano muri Beni akaba ari ahitwa Bashu. Uyu rero yaje kuba rwose ahura na General Chico Chitambwe ni kubera iki rero ngo ni ukugira ngo bafatanye habe ubufatanye rwose mu kurwanya mu 2023. Uyu rero Major General Chico Chitambwe akaba ngo yaje guhura n'aba bantu bakigendera ku muco gakondo ndetse no ku matwara ya gakondo kugira ngo babongerere imbaraga ndetse bivuga ko ngo ashobora no kuba yahakura ibizwi nk'amarozi yamufasha gutsinda M23. Ibi akaba ari byatangajwe n'abatuye muri bice ndetse n'abazi ibibera muri bya bice bamubonye ari kumwe n'uwitwa Abuduru Paruku Kalimire wa gatatu umwami wahangaha muri bice General Major Chico Chitambwe yabashije kuba yagera nyuma yo gutsindwa bikomeye cyane na M23 nyamara yitezwe nk'igisubizo gikomeye cyane na guverinoma. Aje kuba byamenyekana rero ni itangazo ryihutirwa rimaze gushyirwa hanze nk'uko nari mbikubwiye haruguru na Yolanda Macro tujye kuba twakugezaho. Nyuma y'ibi kandi ndaza kukubwira byinshi bitandukanye byatangajwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo akaza gusubizwa n'u Rwanda. Mu gihe kandi i Rwanda hateganyijwe ibigano biza kuba ku itariki ya 12 Ukwakira bibura iminsi igera kuri 4 yonyine kugira ngo ibiganiro bibe byakongera guhuza abagariye ihugu byombi. Felix Tshisekedi Tshilombo wari wagiye mu nama y'umuryango w'ibihugu bikoresha ururimi rw'Igifaransa UEFA yari yabereye i Paris mu Faransa yanze kwitabira inama y'umuhezo yari yahuje abakuru b'ibihugu bagenzi be. Bivuga ko impamvu Tshisekedi atarangije gahunda zose z'ibyo yari yagiyemo y'izibyo biganiro ariko yabajwe nuko ku munsi wa mbere wayo Perezida Emmanuel Macron w'u Faransa atigeze avuga ku kibazo cy'umutekano muke uri mu rasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Congo by'umwihariko ngo yamagana u Rwanda arushinje kuba nyirabayazana ibibazo kuri Congo. Ibi byemejwe na Minisiteri ishinzwe ubufatanye mpuzamahanga n'ibikorwa bya UEFA muri Republika ya Demokarasi ya Congo. Uyu nawe ni Bestin Kazadi mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru TV Segmonde yasobanuye ko impamvu Tshisekedi yanze kwitabira iyi nama ari uko yababajwe n'uko Macron atamaganye u Rwanda ku ntambara ibera mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Congo. Yagize ati ni ukuri ko Republika ya Demokarasi ya Congo yabajwe cyane n'uko Perezida Macron ubwo yatangizaga inama muri Village Cretes kubera ko yarondoye urutonde rw'ibihugu bya leta by'ibihugu bya la Francophonie byagizweho ingaruka n'amakimbirane navuge ku mutekano muke uri muri Republika ya Demokarasi ya Congo nyamara ari igihugu cy'ingenzi cyane muri muryango. Rero aha rero mu butumwa bw'umuvugizi w'u Rwanda Yolanda Macro usubiza Minisiteri Kazadi yagaragaje ko uyu muyobozi wa muri Republika ya Demokarasi ya Congo yakabaye ababazwa no kuba igihugu cyabo cyananiwe gukemura ikibazo cy'umutekano muke n'ubufasha giha imitwe irimo FDLR bangamira ubusugire n'ubwigenge bw'ibihugu bihana imbibi. Yagize ati akababaro kagaragajwe na Minisiteri w'Umunyekongo
kagiye mu mwanya utari wo kuba Republika ya Demokarasi ya Kongo yaranuye gukemura umutekano muke uri imbere y'imbibi zayo ndetse no guhinda intwaro n'amafaranga imitwe y'abajenosideri irimo FDLR nicyo gikomeye kibangamira ubwigenge n'ubusugire bw'abaturanyi bayo. Perezida Emmanuel Macron ubwo yabazwaga kugumvika kukwivumbura kwa Perezida Felix Tshisekedi yasubije ko nubwo yarakajwe nuko atavuze ikibazo cy'uburasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo mu mbwirwaruhame ye, hari n'ibindi bihugu bigize umuryango wa OFA atavuzeho birimo nka Rosel ndetse n'icyitwa Birmania. Yagize ati hari n'ibindi bibazo byinshi by'intambara ntavuzeho, nabwo navuze kuri Ross, nabwo sinavuze kuri Birmania, nibyari bikwiye ko numvana kwa nyumva nabi. Ayo makimbirane nayavuzeho mu bihe byashize mu nama zitandukanye. Hagataho nubwo Republika ya Demokarasi ya Kongo igaragaza kwihangayikishwa n'umutekano muke uri mu burasirazuba bw'iki gihugu, ingabo zayo zikomeje gukorana bya hafi n'umutwe w'iterabwoba wa FDLR zikaba ubufasha burimo imbunda, amafaranga n'imyitozo mu buryo bwa gisirikare. Ibya Republika ya Demokarasi ya Kongo byo byabaye agaterera nzamba. Ibyo Republika ya Demokarasi ya Kongo ibikora mu gihe ikibazo cya FDLR kiri muri bimwe mu bibazo biganirirwaho cyane, mu gihe intumwa z'u Rwanda n'iza Republika ya Demokarasi ya Kongo ziba zahuriye i Rwanda muri Angola ndetse n'ahandi. Akandi ndetse mu minsi ishize intumwa za Republika ya Demokarasi ya Kongo zagaragaje ko zifite ubushake bwo gusenya burundu umutwe wa FDLR mu nama yabiraga i Rwanda tariki 14 nzeri uyu mwaka wa 2024 zaje kwisubiraho, zanga ko abindi inama y'inzobere mu iperereza biganirirweho birambuye uko uyu mugambi wagombaga kuba wanozwa. Perezida Emmanuel Macron w'u Faransa muri inama yagaragaje ko ashyigikiye ibiganiro bya Rwanda ko bikomeza kugira ngo Rwanda na Congo Kinshasa bigere ku mwanzuro uhamye kandi w'amahoro arambye. Gusa igitangaje nuko uwo bireba ariwe Antoine Felix Tshisekedi Chilombo atigeze abi agaciro, ahubwo yasohotse mu nama yihuta ndetse kandi bitangazwa ko nta mpamvu nyamukuru yari hari yagombaga gutuma Antoine Tshisekedi Chilombo asohoka muri inama. Tukiraho kandi ku byatangajwe n'ubuyobozi bw'u Rwanda, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda hari abyo yabashe kuba yashyira hanze, aho yavuze ko mugenzi wa Republika ya Demokarasi ya Kongo yanze gusinya amasezerano yo gukemura amakimbirane mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo agendanye n'inyeshyamba za M23 nk'uko bivugwa n'ibiro ntaramakuru Leta z'Ibyabongereza. Mu gihe tugikomeje n'andi makuru mbere yuko tugaruka kuri iyi ngingo, reka nkubwire ko hari amakuru yabashe kuba yajya hanze. Ni amakuru agaragaza ko kuri ubu ngubu muri Republika ya Demokarasi ya Kongo mu gihe nta gikozwe hashobora kuba hagaragara ibura ry'ibiribwa bikomeye cyane mu minsi iri imbere, dore ko mu bice bigiye bitandukanye hakabaye habera ubuhinzi ibice biri kuberamo intambara. Ishusho rero y'abarebera kure ibibera mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo bakavuga ko nta gikozwe icyitwa inzara ndetse n'amapfa cyazica benshi aha muri Republika ya Demokarasi ya Kongo, bigatuma hafatwa ingamba zikakaye zo kuba hakurwa ibishoboka byose kugira ngo ibice byakorerwagamo ubuhinzi byongere kuba byakorerwamo ubu buhinzi. Ni mu gihe kandi kuri umu ngubu hari abavuga ko ingamba ziri gukorwa harimo no gukangurira abaturage gusubira mu bice bahozemo bakajya kwita ku mirima yabo ndetse n'ibihingwa byabo bikomeje gutanga umusaruro, dore ko nko muri teritwari ya Rubero na Rucuru bibarurwa ko hiyongereho no muri Masisi abagera kuri miliyoni bamaze kugaruka mu byabo. Ngo ibi bikaba bishobora kuziba icyuho cyari buzagaragare mu minsi iri imbere gituruka ku buhinzi, aho benshi bahuriza kukuba ngo amapfa yarashobokaga cyane muri Republika ya Demokarasi ya Kongo, ibintu byari buzagira ingaruka zikomeye cyane ku mibereho ya buri munsi y'umuturage ahangaha muri Republika ya Demokarasi ya Kongo. Ubu tuvugana kandi muri studio hari amakuru akomeje kugenda atugeraho, aho icyo tubona cyo aha muri Republika ya Demokarasi ya Kongo iyi mirwano ikomeje guteza imyivumbagatanyo, dore ko Rwanda ivuga ko mu gihe ibi byakomeza Tshisekedi agakomeza kwinangira hari amahirwe menshi ashoboka yo kuba habaho ko icyitwa ibiganiro bihuza u Rwanda ndetse na Republika ya Demokarasi ya Kongo na Angola bishoboka ko byazarangira bidatanze umusaruro. Ku bw'izo mpamvu bakavuga ko Tshisekedi akwiye gucisha make akumva ko hari inzira zishoboka cyane zo kuba bakemura ibibazo bya Republika ya Demokarasi ya Kongo uretse kwinangira ku byifuzo bye. Mu yandi makuru yabashe kuba yamenyekana nuko Museveni ndetse na General Muhoozi bagiye guhura na ambasaderi wa Amerika mu mishyikirano Uganda.
reka turebere hamwe ibijyanye n'ibibazo nyuma yuko leta zunze ubumwe za Amerika zari zahaye gasopo ikomeye cyane General Muzika y'Unarugaba nyuma yuko yatatse uyu mugabo amuhora kuba ngo yaravuze amagambo atari meza kuri se Yoweri Kaguta Museveni uyoboye iki gihugu. Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda kuwa kane iki cyumweru arateganya guhurira na ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu rwego rwo gushyira iherezo ku mwuka mubi ushingiye kuri diplomasi. General Muzika y'Unarugaba aheruka guteza. Iyi nama izabera muri Presidence ya Uganda, byitezwe ko izanitabirwa na General Muhozi cyo kimwe na General JJ Odongo usanzwe ari Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Amerika.